kuhagera pe. Natwe turagukunda, mama. Ni ukuri ugerageza. Ntabwo nzongera kujya muri biriya, ariko nyine hari ukuntu nk'ukuntu umuryango ati: "Ngwino nkubwire unsure," nkamusura, nkamuha yuko nsoma no ku kantu. Wajya ugerageza basi umwe mu rugero. Ahubwo mama, uretse numva wahamagaye. Aro, meze bite, musaza? Naboneye nibereye mu rugo, nanjye nari maze kwitunganya, ariko nari kuganira na mama. Nese muranshaka? Reka reka, muranyinisha ngo nayo yose se turanywa harimo na konyagi se? Mama, ntabwo ari ibya konyagi. None se umva, ndaje, ntabwo ari ibintu bigoye, ni ukuza nkagusura. None wowe nkunze ngusure se? Ndaje mari kuganira na mama. Sawa, ndaje rwose, nta kibazo, ariko nawe ujye ubanza utegure, sawa? Akoma, uzi ko Zamu yigeze kumbwira ngo ntabwo uherutse kumwishyura? Kandi sha, wowe na Zamu mufitanye ubushuti. Hapi. Buri munsi muba mwitsiritana. Twitsiritana kuri kutubeshya kugira uduteze mama na papa. Akaya, tubyihorere. Ngo Zamu tumufitiye amafaranga? Ingoma yamufite, ariko mwumvishije avuga. Ariko se Zamu yabaye ate? Ariko mama, ubwo Zamu nawe waramurangaza. Amakuru yanyu se? Nk'uko mwangasanga cyane, byiza kabisa. Ndashaka wa mukobwa wahita na dizo. Wa mukobwa wa nawe muzi se? Ndashaka wa mukobwa wahita na dizo. Shaka umukobwa wa wa mukobwa Nadia. Ariko uzi ko Nadia wabaye boro, abahungu, abakobwa baza ko bashaka Nadia. Uzi ko mushaka kubundi wowe uruwa hehe? Ndumva nta kirenze, ariko namushaka ambwira nimba ahari. Aya mafaranga noneho ndaza kuyamwishyura, nuko atanyibukije naho amafaranga yo kumwishyura ntiyarabuze rwose. Ariko mama, numwishyura Zamu namuhaye amafaranga, reka ubwo urayampa cyangwa uyamukata? Eee, umbwire ko angana ndayamukata, nta kibazo. Ni nari. Oya, birarenze. Nadia ahangaha kwinjira ahangaha ni condition. Noneho ngo Nadia, ntabwo byashoboka kubona Nadia. Ndabona pe uri mwiza pe, nta n'isoni biteye ko kwinjiza hano, ariko ntabwo byakunda. Ahubwo wowe wasigira n'utunamba twawe, wenda nkuvuga ngo ahangaha haje n'umuntu kwa système nyine, nawe urabyumva. Ndumva nta birenze, ariko ubwo nimba umunyimye kandi ugendere, sawa. Nose nta kunsigira utunomero se? Reka twisubirire mu gikari, twe njye nari ndi mu mirimo. Kandi mugende, papa wanjye arabasuhuza. Ndumva nta birenze, sawa rero, ubwo musigare. Nta kunsigira utunomero se? Ndahombye kabisa, ariko Nadia azanye n'abantu batubutse, ariko ntabwo namuha karibu nubwo atubutse. Mana, akazi kamaze kuncanga, akazi karamvunye, ariko Keri. Mama, nta kibazo kirimo, ni ukuri. Kujya ugerageza, ubu urasubiriye kandi ugiye kongera kunywa. Oya, ntabwo ngiye kunywa, ni ukuri. Jya ugerageza basi utahe kare, kandi ni ukuri umwe mu rugero. Njyewe ni agacupa kamwe, ntabwo nkarenze. Reka ubashe no kwizigama, ubu se ubona uzaba umugabo gute? Ndabyumva, ndumva inama mubwiye, mama, kandi njyewe uza Kandi jya gukurikiza. ugerageza usenge, wiragiza Imana, mwana wawe. Imana buriya niyo itumye turiho. Njye niyo ngiye no kuryama ndasenga, ariko. Kwiragiza Imana nicyo kintu cya mbere. Ibyo tubamo byose, tutiragije Imana ntacyo byatumarira. Ariko urebye n'icyaka cyanyishe, si unywa amazi ra? None se unyweye amazi waba iki? Oya. Amazi ni ubuzima. Amazi abyimbishije, mama, ni ukuri, ariko nyine ni ukwinywera akabyeri kamwe karangira. Reka maga, ndi n'umwana mwiza we, nubwo ndeba hano sinkunda kujya mu bakobwa, sinjya nkunda kwiba, nta kibazo. Ibyo byose nta na kimwe byakugezaho. Gerageza ukore, wizigame, ubashe no kwibuka ko natwe tugukeneye. Icya mbere ni urukundo. Keri, ubu wamugarura mu kazi kose. Abakiriya baraza bambaza Keri, buri wese Keri, kandi akazi kamaze kunanira, ndebera gutera imizigo kugira gute, ariko urazi. Mwana wa, nta kundi nyine, ngaho genda urebe abo bagenzi bawe, ariko utebuke. Mama, ndatebuka. Ujye utaha kare. Sawa. Keri ngiye kumugarura mu kazi vuba, abakiriya babone Keri wabo, kandi nanjye mbone amafaranga, cyane ko nari maze kubumba n'abakiriya benshi. Noneho ngewe ibi ngibi biranshuye. Ngewe nkora ukwezi kwa mbere n'ukundi kwenda kuzuba bataramemba, ko nkorera abakire ibifite ku mufuka no kwikufira byimbye pe, nkanabibona aho batabicara, izuba rirangiye, noneho icyaka mfite ibi nabyo wapi kabisa ngewe. Nanze kubibabwira, nzi ko bazanyishyura. Bibwije none niba barimo kunyishyura. Ibigenda bibabwira kuko icyaka cyambambanye pe, cyambambanye. Ashatse ndamugarura.